ngo ni madamu Gatoni Caroline Rosine ubwe yatangaje amagambo akomeye nyuma y'uko yari abajijwe ko ibiganiro byahuza u Rwanda ndetse n'igihugu cy'u Burundi. Yatangaje amagambo yivugira ko rwose mu gihe u Rwanda rutakohereza abateye kudeta mu gihe cy'ubutegetsi bwa Nkurunziza, rwose umubano w'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'u Burundi hahe no kuzagera kuvugwa cyangwa se no kuzongera kugaruka. Ese wakwibaza ngo kubera iki kino gihugu cya Evariste Ndayishimiye gikomeje kugaragara cyica ku Rwanda cyangwa se kivuga amagambo mabi cyangwa se guhuhura ibintu bimwe na bimwe bigiye bitandukanye byahuzaga kino gihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'u Burundi? Byaba bivugwa yuko umutekano w'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'u Burundi waba utazongera na rimwe kwihuza nk'uko nk'umuperezida Antoine Felix Tshisekedi nawe yakomeje kugenda abigaruka avuga yuko rwose umubano w'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo utaza gucamo nyuma y'intambara yabereye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko mu nyemerere by'umwihariko nibande hariya ku mirongo y'imbere ku rugamba kugira ngo mbabwire ibirimo kuvugirwa hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko hariya za Bukavu. Navuga ko izi ngabo z'abarundi zitangiye kugenda zihasatira bitewe n'uko izi nyeshyamba za 23 ariko nazo ku rundi ruhande kandi ngo zatsindagiyeyo ingabo zikomeye, kuko ngo navuga ko urugamba ubu ngubu aribwo rwaba rugiye gutangira muri iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Naza kukubwira ko inyeshyamba za 23 umugaba mukuru wazo yazamutse hariya rwose muri Qatar, aho bagiye kuganira ku bibazo byizi biri kubera hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko nyamuneka njyewe icyo ngusaba ni kimwe, ni ugukanda subscribe, ugafungura inzogera, ugakanda like kugira ngo tugishyire amakuru ujye uhita wakira notification. Urakoze cyane, ngo ikaze, reka turebere hamwe biri kuvugirwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Umugore wa Evariste Ndayishimiye uyoboye kino gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yatangaje amagambo akomeye nyuma y'uko yari abajijwe bimwe bigiye bitandukanye byatuma igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'u Burundi kibona umutekano cyangwa se amahoro yabyo, cyangwa se bikongera bikabana neza mu mahoro. Madamu yavuze ko rwose madamu wa Evariste Ndayishimiye yatangaje amagambo atari meza ndetse yatunguye abantu benshi. Abantu rwose bagenda babigarukaho ndetse banagiye babikomantiraho bavuga yuko rwose ibi bintu bishobora rwose gukurura intambara, ndetse intambara ishobora kuzavuka hagati y'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'u Burundi. Ni nyuma y'uko madamu wa Evariste Ndayishimiye yatangaje amagambo agira ati rwose mu gihe u Rwanda rutarazana abantu bateye kudeta mu gihe cya Nkurunziza wari uyoboye kino gihugu cy'u Burundi, Evariste Ndayishimiye atarajyaho, rwose ntago tuzigera twumvikana habe na gatoya mu gihe rwose bataraduhereza aba bagabo. Ninza kukubwira ko umutwe wakomeje kuzengereza kino gihugu cy'u Burundi wa Red Tabara uherereye mu gihugu cy'u Burundi wamaze nawo kuba wakwihuza n'umutwe wa M23. Navuga ko Evariste Ndayishimiye nawe yamaze kuba ashye cyangwa se yishyiramo imyumvire, avuga yuko rwose uyu mutwe nta kabuza rwose nawe ugomba kuba ufitanye isano n'aba banyarwanda. Ndaza kukubwiraho hano ku mirongo y'urugamba, reka mbanze mpinjire nyirizina nkubwire biri kuhabera cyangwa se amakuru ariko habera. FDNB ubwayo yakoze udutendo hariya ku mirongo y'urugamba hariya kuri 23, maze rwose kuba yandika amateka, dore ko bawazarendo nabo bakomeje kugenda barwanya umutwe wa 23. Navuga ko iri joro ritaje kuba rigendekera neza abasirikare ba 23, kuko rwose bano bawazarendo baje gukora ibintu bigiye bitandukanye muri iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nyuma y'uko abano basirikare b'Ababiligi bakomeje nabo kwipfunagira muri iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, umutwe wa 23 wagaragaye usatirwa bikomeye cyane hariya by'umwihariko haraza Bukavu.
navuga ko bano basirikari b'abarundi basatiri hano za Bukavu rwose barakeneye ngo gufata uyu mujyi wa Bukavu bakawugarura, ariko ku rundi ruhande kandi byagaragaye abasirikare ba M23 bakora uburyo bushoboka bumwe cyangwa se ubundi batsindagira abasirikare n'intwaro zihambaye zo kurwana urugamba. Amakuru yaramukiyeyo naya rwose, ariko icyo nakubwira ko iri joro ntago ryagendekeye neza abantu basirikare ba M23, dore ko rwose baje gukubitwa muri iri joro, abagera kuri 300 baje kuba bahasiga ubuzima. Murakoze cyane.